Biratangaje, umusore yiciye ikirenge nk'inzira izamugeza ku nzozi ziwe zo kuba umuganga. Nizere ko umeze neza, wowe udukurikira umunsi ku munsi kuri Pazama Media. Umusore yiciye ikirenge nk'inzira izatuma aba umuganga. Mu Buhinde, umusore yiciye ikirenge nyuma yo gutsindwa ikizamini cyo kwinjira mu ishuri ry'ubuvuzi, kandi yari afite inzozi zo kuzaba umuganga, maze abona inzira isigaye ari ukwinjiramo binyuze mu myanya yagenewe abafite ubumuga. Kimwe n'urundi rubyiruko rwinshi rwaho mu Buhinde, Suraj Bhaskar w'imyaka 20 ukomoka muri leta ya Uttar Pradesh yarotaga kuzaba umuganga mu rwego rwo gushimisha umuryango we no kuwuhesha ishema. Icyakora inzozi ze kuzigeraho byajemo ingorane, kuko yatsinzwe kabiri ikizamini cya NEET cyo kwinjira mu ishuri ry'ubuvuzi. Ariko ntiyigeze acika intege, ahubwo yakomeje gushakisha indi nzira yashoboka. Bikekwa ko Suraj yafashe icyemezo giteye ubwoba cyo kwikata ikirenge akagica kugira ngo yemererwe kwinjira mu ishuri ry'ubuvuzi. Polisi yatangaje ko yabikoze agamije kugira ngo agaragare nk'aho yagabweho igitero n'abagizi ba nabi, bityo azemererwe kujya kwiga muri iryo shuri nk'umwe mu bafite ubumuga. Mu Buhinde, amategeko ateganya ko 5% by'imyanya mu mashuri makuru ya leta n'aterwa inkunga na leta, harimo n'ay'abigisha ubuvuzi, bigenerwa abafite ubumuga. Amakuru y'uko uyu musore yitemye ubwe yamenyekanye nyuma y'uko mukuru we Akesh Bhaskar amenyesheje polisi ko abantu batazwi bagabye igitero kuri murumuna we mu mudugudu wa Karipuri, bakamusiga yataye ubwenge kandi yaciwe ikirenge. Ubwo hahise hafungurwa dosiye, polisi itangira iperereza ryaje kuvumbura ko hari ibintu byinshi bitari bihuye n'ibyo mu buhamya bwa Suraj. Isi ngo yabonye agatabo ka Suraj yandika mu gahunda ze za buri munsi, aho yari yaranditse agira ati: "Nzaba umuganga." Kandi ngo polisi yanamenye ko uwo musore yari yaragerageje kubona ibyangombwa by'abafite ubumuga amezi make mbere yo kwikomeretsa, ariko biramunanira. Raporo y'abaganga igaragaza ko ikirenge cya Suraj cyaciwe mu buryo busukuye cyane, bishoboka ko hakoreshejwe imashini. Igikomere cyari gisukuye cyane ku buryo kidashobora kuba cyaratewe n'abamugabyeho igitero bakamutera icyuma nk'uko yabyivugiraga. Umuvugizi wa polisi yavuze ko uwo twita uwahohotewe yakomeje kugenda ahindagura ubuhamya bwe kandi agerageza kuyobya polisi. Yongeraho ko Suraj Bhaskar yahise ajyanwa mu kigo cy'ubuvuzi cyita ku bahuye n'impanuka zikomeye kugira ngo yitabweho ku buryo bwisumbuyeho. Amakuru ahari avuga ko kugeza n'uyu munsi ikirenge cy'uwo musore kitaraboneka. Wakoze kubana nanjye, nkwifurije kugira ibihe byiza. Njye nitwa Moses Niyo nishimira, iyi ni Pazama Media.